gutera ibisasu nibikomeza, abasirikare bafashwe nibatarekurwa, tuzakurikira icyo navuze kandi nasubiramo nuko n'uyu munsi nabivuze, dufite inshingano zo kurinda umutekano w'abaturage bacu no kurinda imipaka y'igihugu cyacu. Igihugu iyo gitewe kiritabara, biravuga ngo bikomeje, ntabwo twakomeza ngo twicare dutegereze ko abaturage bacu bahora baraswa buri munsi, ushatse zashimute abashaka bose. Kandi mu byo navuze mu nama y'umuryango w'ubumwe bwa Afurika Malabo, navuze neza ko dufite uburenganzira bwo gusubiza byo kwirwanaho igihe dutewe. Ngira ngo rero ntabwo umuzi igisubizo cyawe kirenze icyo. Dufite uburenganzira bwo kwirwanaho dutewe, dufite uburenganzira bwo gukora ibishoboka byose ngo turinde umutekano w'abaturage bacu n'ibyabo, dufite uburenganzira bwo kurinda imipaka y'igihugu cyacu nk'uko ubwo burenganzira bufitwe n'ibindi bihugu byose ku isi. Ibyo rero icyo twifuza ni uko ibikorwa byahagarara, turifuza ko bariya basirikare barekurwa, ariko ubwo ibitero bikomeje, umutekano w'igihugu cyacu ugakomeza kubangamirwa, tukaba dufite uburenganzira bwo kwirwanaho kandi muzi neza ko ubushobozi turabufite.